Iyi ni Radio Ijwi rya Amerika. Radio Ijwi rya Amerika ivugira Washington DC mu Kirundi n'Ikinyarwanda. Mu Rwanda mutwumvira kuri FM 104 n'ibice bitatu. Mu Burundi mudukurikira ku mirongo migufi kuri metero 19 na metero 22. Mushobora no kudusanga ku rubuga rwacu rwa internet kuri www.radioyacu.com no kuri Facebook na YouTube VOA Radio yacu. Hano i Washington DC muri studio ya 7 muri kumwe nange Eugenie Mukankusi. Ndabasuhuje mwese abatwumvaho muri hose ku isi. Ni umwanya w'ikiganiro muri Isanga ku buhanga bw'ibyuma. Ndi kumwe na Engineer Chang afatanije na Dieudonné Cyubahiro, nibo bari bumfashe kugira ngo amajwi y'ikiganiro abagereho, kandi barakira telefone zanyu mu kanya mube hafi. Ikaze rero mwese kuri radio yanyu muri Isanga. Muri Isanga ni ikiganiro cy'Ijwi rya Amerika kibanda ku bibazo binyuranye byo mu karere k'ibiyaga bigari bya Afurika. Ikiganiro gitumira abantu bo mu nzego zitandukanye bagasubiza ibibazo by'abakunzi b'Ijwi rya Amerika. Cyo ndi mu ntara ya Muyinga aho bita muri komine Giteranye aho bitatura. Ndi hano Kampala, Uganda. Ndi mu gisagara cya Bujumbura. Ni ikiganiro kimara isaha kuva saa 10 kugera saa 11 buri munsi, kuva ku wa mbere kugera ku cyumweru. Nawe turagutumiye. Kurikira Ijwi rya Amerika aho uri hose, haba kuri radio, kuri telefone no kuri mudasobwa. Nawe turagutumiye. Ntuziheze, uraritswe buri munsi saa 10. Radio Ijwi rya Amerika hi Washington DC mu Kirundi no mu Kinyarwanda. Nongere mbahe ikaze kuri radio yanyu. Uko umwaka utashye, isi yose yizihiza umunsi mpuzamahanga wahariwe abafite ubumuga bw'uruhu. Uyu mwaka, uyu munsi ngaruka mwaka wizihijwe ku nshuro ya 8, nyamara baracyakorerwa ivangura rishingiye ku ibara ry'uruhu. Iki kibazo wowe ukibona ute ahuba? Ese hakorwa iki ngo kiranduranwe n'imizi abafite ubumuga bw'uruhu nabo babashe gufatwa kimwe n'abandi muri sosiyete babone amahirwe angana? Duhe nomero yawe tuza kuguhamagara aho waba uri hose, utange umusanzu wawe muri iki kiganiro. Dushyize hamwe twumvikanisha Ijwi ryacu nk'uko insanganyamatsiko y'umwaka ibivuga. Iki kibazo rero kivangura rikorerwa abafite ubumuga bw'uruhu mu muryango nyarwanda bongeye kukigaragaza banasaba ko ryahagarara. Uyu munsi twabatumiriye bwana Nicodème Hakizimana, ni umuvugizi w'abavukanye ubumuga bw'uruhu mu Rwanda. Reka rero ntabatindiye tumwakire. Bwana Nicodème Hakizimana, uraho neza, urakomeye? Muraho neza Eugenie, muraho neza mwese abadukurikiye ku Ijwi rya Amerika. Turabasuhuje mwese, mugira amahoro. Ikaze rero ku Ijwi rya Amerika. Ngushimiye rwose uyu mwanya wongeye guha abakunzi b'Ijwi rya Amerika na radio ubwayo umwanya wawe ukaba wongeye kutuganirira. Mu gutangira ikiganiro, nagira ngo tubwire muri make cyane rwose umuntu wavukanye ubumuga bw'uruhu ni muntu ki, ugerageje kudusobanurira muri make haraho yabatandukaniye n'abandi. Murakoze cyane Eugenie kuri uyu mwanya muduhaye. Umuntu ufite ubumuga bw'uruhu, reka nibande hano iwacu muri Afurika, avuka bigaragara ko afite uruhu rutandukanye n'urw'ababyeyi be. Akenshi usanga muri Afurika ababyeyi bafite uruhu rwirabura. Umuntu ufite ubumuga bw'uruhu rero avuka afite uruhu rwera. Bimwe mu bintu bimuranga hari kuba adafite melanine zo mu ruhu, hari na melanocyte mu maso atagira, ndetse n'iyo mu musatsi. Melanine yo mu ruhu ni ituma uruhu rushobora kuba rwakwirabura, itanga ibara ry'uruhu, hanyuma igafasha umuntu nibura guhangana n'izuba. Melanocyte mu maso tutagira ni idufasha kubona neza, hanyuma umuntu uyifite ashobora kureba neza akareba ibintu biri kure, ariko ku muntu ufite ubumuga bw'uruhu ntabwo ashobora kubona ibintu biri kure, kandi ijisho rye rihora risa naho rikora muvoma, rizengerera mu maso, ntabwo rishobora kureba ku kintu kimwe umwanya munini ngo rihafixe. Hanyuma n'umusatsi wacu uba wererutse cyane,
navuga ko ibyo ari byo bintu bitatu biranga umuntu ufite ubumuga bw'uruhu, ariko nk'uko warubajije uti mbese atandukanye n'abandi, igisubizo ni oya, kuko umuntu ufite ubumuga bw'uruhu ashobora gutekereza neza nk'abandi bose, bafite ibice bindi by'umubiri nk'abandi bose, uretse ibyo bintu bitatu bikunze kumuranga, ariko mu yandi magambo ni umuntu kandi ni umuntu nk'abandi. Yego, urakoze cyane kuri iki gisobanuro cyiza, rwose birasobanutse. Ndibwira ko abatwumva banyuzwe n'igisubizo utanze. Tubwiye ko ibi itandukanira ari ku bijyanye n'uruhu, amaso ndetse n'umusatsi. Uyu mwaka rero nk'uko nabivuze dutangira, buri mwaka uhayizihizwa umunsi wahariwe ni nabyita nk'ubukangurambaga ku bijyanye n'abafite ubumuga bw'uruhu. Uyu munsi mwara namwe mwarawizihije, mwawizihije mute? Muri make tubwiye uko byaba byaragenze, cyangwa se niba intego mwari mwihaye mwarabashe kwigeraho. Murakoze cyane. Kamanze, nibutse gatoya impamvu uyu munsi mpuzamahanga tuwizihiza. Washyizweho n'umuryango w'abibumbye tari mu mwaka w'2015, nyuma y'uko abafite ubumuga bw'uruhu bari bibasiwe n'ubwicanyi mu bihugu bitandukanye hirya no hino ku isi, ndetse na Afurika y'Iburasirazuba ariho n'u Rwanda ruherereye. Hanyuma umuryango w'abibumbye usanga ko umuntu ufite ubumuga bw'uruhu akwiye kwitabwaho. Bahitamo tariki 16 z'ukwezi kwa gatandatu buri mwaka ku isi yose ikwiye kuzirikana abantu bafite ubumuga bw'uruhu, ndetse ko ihohoterwa bakorerwa mu muryango, aho batuye, muri sosiyete, ari nubwo bwicanyi bakorerwa mu bindi bihugu hirya no hino, bukwiye guhagarara. Uyu munsi rero ku itariki 16 hano mu Rwanda twarawizihije. Insanganyamatsiko yaravuga ngo dushyize hamwe kumvikanisha ijwi ryacu. Ni insanganyamatsiko yatanzwe n'umuryango w'abibumbye, mu cyongereza iravuga ngo United in making our voice heard. Twawizihirije hano ku rwego rw'igihugu i Kigali. Twari dufite abatumirwa batandukanye. Twari twatumiye Minisiteri y'Ubutegetsi bw'Igihugu yaritabiriye, twari twatumiye uhagarariye ishami ry'abibumbye hano mu Rwanda yaritabiriye, uhagarariye ibihugu by'ubumwe bw'Uburayi baritabiriye, inama y'igihugu y'abafite ubumuga yaritabiriye, imiryango yindi itari ya leta ndetse imyinshi y'abafite ubumuga yaritabiriye, ndetse n'abafite ubumuga ubwabo baritabiriye, ari abahano i Kigali, ari n'abaturutse hirya no hino mu turere, ababimenye n'abo twatumiye bose baritabiriye. Intego nyamukuru kuri twe twifuzaga guhamagarira leta kugira ngo turebe uburyo habaho uburyo bwihariye bwo gusuzuma kanseri y'uruhu ndetse no kuyivura, kuko usanga abafite ubumuga bw'uruhu cyane cyane abakuru bibasirwa, navuga n'icyorezo ku bantu bafite ubumuga bw'uruhu. Iyi kanseri y'uruhu usanga ibibasira cyane, ariko ugasanga uburyo bwo kuyivuza buragoranye cyane. Abenshi bakagira no kwa muganga isa naho yarenze, yafashe intera itahurwa ngo ikire, bityo bagatakaza ubuzima. Icyo twe tugambiriye cyane rero kwari ugusaba leta kugira ngo nibura habeho uburyo bwihariye bwo gusuzuma kanseri y'uruhu ku bantu bafite ubwo bumuga, ndetse habeho n'uburyo bwo kubavura bitarafata indi ntera, cyane cyane ku bantu bakuru, kuko abatoya bo hari amavuta yabonetse leta yatanze azajya afasha nibura mu kwirinda iyi kanseri. Iyi mesaje rero twarayitanze, icyo dutegereje ni ukuzareba reaction leta izagira. Murakoze cyane. Ubwo tubitege amaso cyangwa se tubitegereze, kandi ndibwira ko bizatungana. Abafite ubumuga rero bw'uruhu bafite ibibazo babana nabyo umunsi ku wundi, bijyanye n'imiterere y'umubiri nyine n'uruhu rwabo nk'uko mwabitubwiye. Ndibaza ko byafasha abantu murushijeho gusobanura, yenda nk'ibibazo, bimwe mu bibazo abantu bahura nabyo kubera nyine iyo miterere y'inyuma cyangwa se bafite ibatandukanya n'abandi. Mutubwire muri makeya ibibazo bafite ibyo ari byo.
murakoze cyane. Ibibazo by'abantu bafite ubumuga bw'uruhu bitangira akenshi bakivuka. Iyo umubyeyi, umumama n'umupapa bose bafite uruhu rwirabura, hanyuma akana kabyaye kakavuka gafite ubumuga bw'uruhu, usanga batangiye kwitana ba mwana. Kuko nko muri sosiyete nyarwanda, abantu benshi ntabwo barasobanukirwa impamvu ababyeyi babiri badafite ubumuga bw'uruhu bashobora kubyara umwana ufite ubumuga bw'uruhu. Ibibazo bitangira ubwo ngubwo. Umwana agakura, usanga mu muryango hari ubwo umwe mu babyeyi be, cyane cyane abagabo, abapapa, badakunda abo bana, kuko batekereza ko ba nyina bababyaye, hari abatekereza ko bashobora kuba barabaciye inyuma bakababyarana n'abazungu, hari abatekereza ko abo bana bashobora kuba ari nk'igihano Imana yahaye abo babyeyi, hari abatekereza ko iwabo w'umugore bashobora kuba bagira izi mana zi navuga zi gakondo, bikaba ari iyo mpamvu ofete habaho impamvu zitandukanye bituma byitirirwa cyane cyane umubyeyi w'umumama. Umwana iyo akuze rero abura urukundo rw'ababyeyi, no muri karitsiye aho atuye ugasanga abandi bana baratinya kumusuhuza kubera gutekereza ngo nibamusuhuza iwabo bazamubyara. Kanjye mu bibazo bahura nabyo mu burezi, usanga niyo ageze ku ishuri abarimu nabo batarasobanukirwa uburyo bafashe uyu mwana, kuko ntabwo bazi ko umwana ufite ubumuga bw'uruhu atabona, akwiye kwicazwa imbere mu ishuri, akwiye kwiga yambaye ingofero, akwiye kwiga yambaye amarinete, adakwiye guhabwa ibihano bimushira ku izuba cyane. Usanga ahenshi mu mashuri iki kintu abarimu bataracyumva. Ibi ngibi bivamo no gutsindwa ku banyeshuri, kuko usanga nibo mwarimu yigishije umwana kari kureba ku kibaho mu kizamini ntabwo abona ibyo yandika. Ikizamini iyo gitanzwe umwana ntabona umwanya uhagije wo gukora ikizamini, usanga bikiri ikibazo. Hakaza ibibazo rero muri sosiyete, wampaye umwanya muto ndagira ngo byose mbicemo. Yego, aho usanga cyane amazina ahabwa umuntu ufite ubumuga bw'uruhu nayo asa naho amupfukirana akamutera ipfunwe ku buryo asanzura mu bandi. Hari amazina adupfobya bakita abantu bafite ubumuga bw'uruhu muri karitsiye, rimwe na rimwe ugasanga benshi bafashe n'icyemezo cyo kutajyaho abandi bari kugira ngo batabwirwa ya mazina. Hari abandi bahura n'ibibazo nanone ku bijyanye n'akazi, ku bijyanye n'umurimo, aho usanga bakoresha benshi batekereza ko umuntu ufite ubumuga bw'uruhu atatanga umusaruro nk'abandi. Hari abatekereza ko adashoboye, ariko abandi nanone bakumva ko no kumureba muri business zabo, mu kazi, mu bigo byabo, ari ikibazo gikomeye. Reka tuze kubigarukaho, Nicodem, bijyanye n'akazi, mbabarire kuguca mu ijambo, reka tuze kubigarukaho ku buryo burambuye mu kanya. Mbanze mpe ijambo umubyeyi, wari ukomeje ku kintu cy'umubyeyi ubyara umwana akaza afite ubumuga bw'uruhu agatangira gufatwa nabi mu muryango n'ibintu nk'ibyo, ndetse n'umubyeyi bagatangira kumuvugiraho ibyo kuba yenda yamubyaye hanze n'ibintu nk'ibyo. Reka twakire umubyeyi ufite umwana wavukanye ubumuga bw'uruhu. Regine, uranyumva? Yego, ndabumva. Ikaze ku Ijwi ry'Amerika. Murakoze. Ye, sinzi niba wakurikiye ibyo Bwana Nicodemu yari arimo atubwira ku bijyanye n'ababyeyi, ibibazo bimwe bahura nabyo. Ubwo nawe watubwira neza nk'uko wabinyuzemo, utubwire n'umwana wawe mbese angana iki, n'umwe mu bana bangahe wavukanye ubwo bumuga. Muri make yatubwiye, dusangize ku byo wanyuzemo cyangwa sunyuramo muri iki gihe. Murakoze. Njye nitwa Mugeni Regine, afite umwana witwa Hirwa Ruwanje Chris, akaba afite imyaka 15, yiga mu wa kabiri secondaire. Umwana we akaba yaravukanye ubumuga bw'uruhu. Ni umwana wanjye w'imfura, nashakanye na papa we turamubyara. Hanyuma mu gihe cyo kubyara nyine mbyara umwana nyine ufite ubwo bumuga bw'uruhu, ariko ntibyakiriwe neza mu muryango. Ntabwo byakiriwe neza, urumva iyo ukibyara umwana ari uwa mbere aba yishimiwe, noneho we mu kuvuka bwa mbere rero yavutse afite uruhu rudasa nk'urw'abandi. Ariko mu muryango wacu tukaba tuvukamo turi inzobe,
tugatekereza ko wenda ashobora kuba afite inzobe nyinshi, ariko nyuma byaje kugaragara uko ngiye namujyana kwa muganga kumukingiza bigaragara yuko afitemo ubumuga bw'uruhu. Uretse kuba mufite inzobe, nta wundi wari warigeze avukana ubumuga bw'uruhu mu muryango wawe cyangwa mu muryango w'umugabo? Oya, nta wundi. Komeza. Noneho rero umwana tukabona nyine uruhu rusa neza, musatsi umeze neza, ariko akagira amaso ubona ko atitira cyangwa harimo akamboni k'umutuku. Nibwo naje kumenya rero ko afite ubumuga bw'uruhu, ariko mbimenya ari uko mujyanye kwa muganga. Muganga umwe arambwira ati umwana ashobora kuba afite ubumuga, turagira ngo tukohereze ku wundi mudogiteri ku baganga bavura ubumuga bw'uruhu, Dr. Kimonyo. Niwe waje kunsobanurira neza, ambwira ikibazo umwana ufite, uburyo umwana ashobora kuvukamo. Nibwo naje kubimenya ko afite ubumuga bw'uruhu. Ndagenda mbiganiriza papa we. Papa we rero mu kuvuka bwa mbere ntabwo yabyakiriye neza, ambwiraga ko nabyaranye n'abazungu, akambwira ko nabyaye undi mwana utameze nk'abandi. Nyine atangiye kuzamo amakimbiranye ku bw'umwana. Ariko mwabashije kugumana muramurera? Ntabwo twabashije kugumana kuko umwana yagize umwaka n'igice papa aragenda. Yamubwiraga yuko iwabo batabyara umwana umeze gutyo. Ubwo urumva uko umujyana kumukingiza, uko umuheka, niko abandi babyeyi bakureba bakaguhunga, wamujyana gusenga waba wicaye ukabona begeye ku ruhande, ukabona abantu barimo kongorerana, wamutwikurura mu mugongo, ukabona bafite nyine ikintu cyo kwikanga. Nonona urumva bigutera ipfunwe rimwe na rimwe, ukumva ntiwajya mu rusengero, ntikumva ntiwamugendana mu muhanda, ukumva ko bigiye bigutera ikibazo kugira ngo abantu badakomeza kukwibazaho cyane. Ubwo urabyumva igikomere cyatangiye kuza mu mutima wanjye, ntangiye kubona yuko papa atamwakiriye, ntangiye kubona yuko nanjye ubwanjye ningoye kwakira umwana ntarabona, najyaga mbona umwe gusa cyangwa abona undi utambutse, ariko nari ntarabona umuntu wabyaye umwana ari agahinja ameze gutyo. Niko se Regine, ko numva wanyuze mu bintu byinshi binaremereye, imbaraga, ingufu zo gukomera ugashika mukavuga uti nubwo abantu bandeba gutya, nubwo bamfata gutya, ndakomendarira umwana wanjye mukuze, bavuga ko amaze kugira imyaka 15. Izo ngufu wazikuye hehe? Icya mbere cyo iyo umaze kumva ko ukunze umwana, numvaga nkunze umwana kubera ko yari mukuru, ari wa mwana nari mbyaye bwa mbere. Ikindi cyampaga imbaraga nishyiragamo yuko ashobora kuba ari iyo nzobe cyane y'iwacu, yaba ari uko ameze wenda ashobora gukura bigahinduka. Ikindi hamwe no gusenga Imana ikagufasha kugira ngo biguhe kubyakira. Ikindi n'umuryango wanjye waranyikira gukambwira yuko umwana nta kibazo afite, bikantera izo mbaraga. Ku bw'amahirwe yakuze adafite ibindi bibazo byihariye, arajya mu mashuri ariga, ubu ni umusore? Yego, nagize amahirwe abandi akora nkamufata neza uko bikwiriye, ukabona ko nta kindi kibazo afite, arishimirwa. Hanyuma nyuma yaho rero naje gukomera cyane bikomeye aho nagereye muri Oyipa. Oyipa nayo yonegejejwemo na Dr. Kimonya, ndangiye andangira Nikodemu, amubwira ko tugomba guhura tukavugana ku kibazo cy'umwana, akansobanurira. Nikodemu tuza guhura, aranyakira, aransobanurira, amubwira ko ari umwana nk'abandi, amubwira ko nabo bakuze, ko nta kibazo azagira, nsobanura n'uburyo ngomba kugenda mfata umwana. Aranambwira ati hari umunsi mukuru ugibaho w'abana, ati uzaze mu munsi mukuru uzasanga n'abandi babyeyi bafite abana bafite ubwo bumuga. Aho rero niho nakomereye cyane, kuko narahagiye nsanga benshi banafite n'umwana utameze nk'uwanjye bitewe n'ubushobozi n'ubuzima cyangwa se n'imiryango bakuriyemo. Nsanga hari abo ndusha ubushobozi, umwana wanjye akarushaho kuba gusa neza kuruta uwabo. Byanteye rero izo mbaraga zikomeye. Turakomeza tubivugeho mu kanya. Mbere y'uko nagira ngo ugire n'inama waza guha ababyeyi, ubwo ndakugarukaho gatoya mu kanya kari imbere, reka tube twakiriye na Jean Paul, nawe ufite ubumuga bw'uruhu. Jean Paul, uraho neza? Urakomeye? Uraho neza kandi mwiriwe? Yego, tuguhaye rero ikaze ku Ijwi rya Amerika nawe, kugira ngo dusangize ku buhamya bwawe, icyo wabwira abantu muri uyu mwanya nk'umuntu ufite ubumuga bw'uruhu. Ndagira ngo ugire icyo ubasangiza ku mibereho cyangwa se ku buryo
kungorane zimwe abahura abantu bafite ubumuga bw'uruhu bahura nazo muri make. Murakoze. Abafite ubumuga bw'uruhu mu buzima bwite bwa busanzwe bwa buri munsi bagira ingorane bahura nazo, ariko kandi iyo habayeho kugira ababakira basobanura mu buzima bwite bwa buri munsi barakomera kandi ukabona ko bashoboye. Aho ndatangira mvuga mwansabye kuvuga ku buzima bwawe ku buzima nanyuzemo no mu mateka, mbese yaba afite ubumuga bw'uruhu muri rusange. Mu by'ukuri njye menye ubwenge, namenye ubwenge nyine ko natangiraga ishuri nibwo natangira mvuga ngo nibwo namenye ubwenge. Aho natangiriye nagize amahirwe, hari undi ufite ubumuga bw'uruhu wari warahize byasa nk'abamaze kumumenyera, ariko byangoye ngeze segonderi kuko urumva uhita ntiyari yakabayeho. Wenda nta n'uwari uzi ngo nange sinanizi ngo uburenganzira bwanjye butangirira he bugarukira he. Nageze ku ishuri muri segonderi biragorana kunyakira, umva ko buri muntu umwarimu aravuga ati uyu muntu azigana n'abandi ate ko ari kubarangaza bizagenda bite. Nyuma yaho basa nk'abagenda bamenyera gake gake, ariko abarimu ahubwo kubyakira aba aribo byanga, cyane ko nko mu buzima bwite bwo mu ishuri twebwe amaso yacu ntago areba kure. Kureba ku kibaho byabaga ari ikibazo, kandi ku ishuri hari igihe kigera bakavuga yuko amanota ya mbere batanga mu makuru araya note mwafashe. Aho rero njye nabaga mfitemo zeru, kubera yuko akenshi barandikaga parike enye nageze kurangiza parike ya mbere bamaze gusiba izisigaye. Wabibwira mwarimu bikagenda gute? Ntabyumve, ntabyiteho, byagendaga gute? Uwo yumvaga ko ari ubunebwe, ari ukutabyitaho. Nagerageza kubisobanura nyine, ariko ukumva bo ntibabyumva, bakavuga bati ni gute umuntu ufite amaso ureba, bati ni ibintu byo kwigana ingofero, ntabwo tubyumva gute umunyeshuri aza akigana ingofero. Bigeze no kunyirukana ngo amaso yarapfuye ngo ni ntahe ndi mu rugo ngo bazabanze bamvuze amaso. Biro ngombwa ko umubyeyi yaramfata ajya kumpimisha, tugeze kwa muganga nawe ati ntabwo bibaho uyu mwana yahumye burundu, kumwereza CHK bakamubaga amaso. Tugezeyo umudogiteri twasanze yaravuga ati ntabwo bishoboka, ntabwo ari ikibazo cy'uko amaso yawe arwaye, niyo mibereho yanyu niko mureba, ntacyo twahinduraho. Ugasa nk'aho ariyo ngarura muri murongo, ariko ubundi bwo nza gusanga nawe umenya atabufite aho barambaza amaso nyine abananabwiraho nkomera rimwe. Yego, ubwo twarakomeje mu buzima bw'ishuri. Mwarimu nyuma rwose pe kubyakira mu wa gatatu ubwo ndi gusoza irabananira burundu. Waratsinzwe icyo gihe? Waratsinzwe mu wa gatatu? Naratsinzwe, ariko kubera ko nari ndi muri nine baravuga bati komeza mu wa kane. Nkomeje mu wa kane, umwarimu mu wa kane biranga kubyakira burundu, biba ngombwa ko ishuri ndihagarika. Bitewe n'uko mwarimu yarazaga ati njye sinakigisha umunyeshuri w'umunebwe, umunyeshuri utazi gufata note, nagerageza rimwe hatira abana amakaye, urumva umwaka wa kane kwandikura note kuva ku isomo rya mbere kugeza ku ryo mwasorejeho byari bigoye kuba nazandika mu ijoro rimwe, kandi abandi bazanditse umunsi wose. Ubwo biragenda birangora ku buryo nisanze ubuzima bwo mu ishuri busa nk'aho bunaniye, nkajya ku ishuri ahubwo ngataha amarira yose. Nisanga nafashe umwanzuro wo kurireka bitewe n'uko ku ishuri bamfataga itotezwa, kutumva neza ku bumuga bw'uruhu ari ubumuga, nanjye sinari nakamenya ngo ni ubumuga. Narirebaga nyine nkumva ni ibintu biri aho nanjye ntabasha gusobanura. Mpakanya gatoya mbaze Nikodemu, hari ibi bibazo abyukije Jean Paul abyukije cyangwa se avuzeho nawe wari wabivuze ndetse na Regine yabivuze, nk'ubu ibi bijyanye no mu mashuri mumaze kugera ku ntambwe ingana iki
mu bijyanye no gusobanurira abarimu ko aratubwira ati abarimu ntibabyumva ntabwo ntibabyumvaga ubu ngubu hari aho mwaba mumaze kugera mu bijyanye no kubasobanurira kugira ngo babashe gufasha abana bareke guta amashuri murakoze cyane umuryango yipa icyambe twakoze ni nk'ubushakashatsi kugira ngo dusesengure ibibazo abana bafite ubumuga bw'uruhu bahura nabyo mu mashuri hanyuma tubyereke minisiteri y'uburezi mu rwanda twarabikoze hanyuma twicara na minisiteri y'uburezi ndetse n'ikigo cy'igihugu gishinzwe uburezi REB rwanda education board tubereka ibyo bibazo byose hari ibyo batwemereye nk'uturere oyipa ikoreramo 7 mu rwanda bemeye ko abana bafite ubumuga bw'uruhu mu gihe cy'ibizamini bya leta bisoza umwaka bazajya bahabwa ikizamini cyanditse muri karagiteri nini kandi byaratangiye umwaka wa 2019 barabikoze mbere ya covid abana bari bafite ubumuga bw'uruhu bose aho dukorera imibare twashoboye kubona babonye ikizamini kiri printed muri karagiteri nini bashobora gusoma dufata urugero abandi niba basoma ibintu byanditse muri karagiteri ya 12 bo bayigishije muri karagiteri ya 18 ku buryo basoma neza byavuyemo nuko abo bana bose bahawe icyo kizamini baratsinze babona amabaruwa bajyana mu bindi bigo bisobanura ko ufite ubumuga bw'uruhu gutsindwa ntabwo bisobanuye kutagira ubwenge ahubwo kondisiyo zigoranye aba yakoreye mu ikizamini nizo zituma atsindwa ikindi hari ubuvugizi nanone twakoze muri REB ni ikigo cy'igihugu gishinzwe uburezi ku bijyanye n'uburyo abarimu bafasha abana bafite ubumuga bw'uruhu cyane cyane mu kubicaza imbere mu ishuri icya kabiri kubaha igitabo cyihariye cyo gusoma igihe abandi bari gusangira ibitabo mu ishuri umwana akabona igitabo cyo gusoma hanyuma bakabemerera kwiga bambaye ingofero kuko ingofero irinda urumuri rw'ikirere iyo urumuri rw'ikirere rubaye rwinshi mu maso umwana arahuma bakemererwa kwiga bambaye ingofero hari ibimaze gukosoka nk'ubu ngubu mu rwanda hari inyoborabarezi yasohotse irimo uburyo umwarimu yafasha umwana ufite ubumuga bw'uruhu ariko kandi ntabwo biragera ku rwego twifuza kuko navuga ko abantu uyu munsi bagerageza gufashwa naho oyipa ishobora kugera kuko twe duhugura n'abarimu n'abayobozi b'ibigo by'amashuri ndetse n'abahagarariye uburezi ku rwego rw'uturere ariko abo duhura nabo nabo muri twa turere 7 dukorera abandi bo mu turere 23 dusigaye ntabwo turabageraho bivuze ko abana muri utwo turere baduhura n'imbogamizi zitandukanye kuko naho dukorera ntabwo birakemuka burundu ariko afazari ni ikigaragaza ko kondisiyo abana bafite ubumuga bw'uruhu bigamo ziramutse zihindutse imyumvire y'abayobozi b'ibigo by'amashuri igahinduka abana bafite ubumuga bw'uruhu bashobora gutsinda genda guha urugero abantu bari bafite imyumvire yo kuvuga ngo abantu bafite ubumuga bw'uruhu ntabwo bashobora kwiga ngo bagere kure nk'abandi ariko njyewe uyu munsi tuvugana nashoboye kwiga ngera kuri doktora bisobanura ko umwana ufite ubumuga bw'uruhu ashoboye kubona uburyo bwo kwiga ashobora kwiga akagera kure nk'aho abandi bagera kandi agakora n'ibyo abandi bose bashobora gukora yenda naba ngarukiye aho ngaho warumbaje icyo tumaze gukora ubuvugizi turi kubukora muri utwo turere dukoreramo abarimu abayobozi b'ibigo by'amashuri bari kugenda bahindura imyumvire ariko na minisiteri y'uburezi urumva ko hari intambwe yateye ni byiza hari ibyo duteganya nanone gukora turashaka gukorana na kaminuza y'u rwanda ishami ry'uburezi ndetse n'ibigo byigisha abarezi ibigo nderabarezi ibyo twita TTC dushaka gukorana nabyo tukabaha izo raporo tukabereka ingorane abana bafite ubumuga bw'uruhu bahura nazo n'uburyo ariko yafashwa mu ishuri kugira ngo umwana usohotse muri kaminuza cyangwa se muri TTC uzajya kwigisha azabe yarigiye ku ishuri uburyo azitwara nahura n'umwana ufite ubumuga bw'uruhu kugeza uyu munsi ibyo tubifite muri proje mu byo twifuza gukora mu bihe biri imbere kandi turatekereza ko bizatanga umusaruro byizafasha cyane reka tube twakiriye turongera tubigarukaho reka mbe nakiriye na Nkundayezu Pericarpe
uratwumva Pericarpe? Ndumva neza. Wiriwe urahagana hehe? Iyo neza ndi Kigali ugarika ikitira. Yego. Reka tuguhe ijambo rero ubwo nawe ugira icyo uvuga mu kiganiro. Sinzi ufite ikibazo cyangwa igitekerezo. Yego. Ne murakoze cyane, numvise ibyo mutumire yavuze ni byiza cyane, ariko ikigaragara cyo ni uko hakiri ikibazo ku bantu bacu bafite ubumuga bw'uruhu. Kubera ko nkanjye nkorera mu kigo cyitwa Health Alert Organization, gifasha abo bantu bafite ubumuga bw'uruhu, ariko iyo ndebye mu by'ukuri mbona hari ikindi kibazo, kuko hari ibyo bakenera byinshi bigihenze, cyane cyane abantu bo mu cyaro kugira ngo babone ubushobozi bwo kubyibonera, ko batari ngo abacyari bakeya babafasha, kuko urugero nk'amarinete abarinda izuba, kuko bagira ikibazo cy'imirasire y'izuba cyangwa se amavuta yo gusiga ku ruhu, uba usanga bihenze. Ni ibintu bihenze cyane ku buryo abaterankunga mu by'ukuri batera inkunga mu ndwara zitandura, cyane cyane basanzwe batera inkunga mu ma NCD, bazagerageza gushyira imbaraga bagasinga cyane kuri abo bantu, kubera ko bashobora kugira ibibazo bya kanseri y'uruhu, murabizi, bashobora kugira ibibazo by'amaso mu buryo bworoshye, kandi zose ni indwara zitandura, kandi dufite mu by'ukuri abaterankunga benshi bafasha mu kibazo cy'indwara zitandura mu gihugu. Ndumva rero ubukangurambaga bwakomeza, bakagira ubuvugizi cyane cyane abo mu byaro, abatabashije kujya mu ishuri ngo bakomeze bagere kure, usanga mu by'ukuri aho bari mu cyaro bafite ikibazo gikomeye, cyane cyane ikibazo cyo kwita ku ruhu rwabo ndetse n'amaso yabo. Ndumva hakomeza iyo advocacy ikagera hose, bakukasingamo aho bari mu byaro. Yego, urakoze cyane Pericarpe. Ariko mbere yuko tukurekura, uvuze ko ikigukorera gifasha nyine abafite ubwo bumuga bw'uruhu, bafasha gute muri makeya kugira ngo nk'umuntu twumvise ari mu cyaro hahandi Nicodeme yatubwiraga batagera, bamenye uko babageraho n'icyo baba bitezeho? Mu by'ukuri twe dukora mu turere two mu gihugu ahantu hatandukanye, ariko mu by'ukuri biterwa n'ubushobozi buhari, tubafasha ibintu bitandukanye, tubafasha kubabonera amavuta yo gusiga uruhu, tubafasha kubabonera izo rinete zo kwambara zirinda izuba, ariko biterwa na bijari bije dufite bije na bije tukajya abaterankunga, ntabwo ari ikigo kiraruka cyane ngo kibashe gukorera mu gihugu hose, ariko dukora mu turere dutandukanye twa Musanze, Kirehe, hano mu mujyi wa Kigali dukora ahantu hatandukanye. Ariko icyo navugaga ni uko ntabwo twagira ubushobozi bwo guhaza igihugu cyose, kandi abantu tuba bafite ku bwinshi, kandi bose tubagezeho tubona mu by'ukuri bakeneye ubufasha. Ndatekereza yuko ibyo bakeneye ntabwo ari byinshi, ahubwo ni uko abenshi badafite ubushobozi bwo kubibona. Rero hagize ubukangurambaga bakomeza n'abaterankunga bagatera inkunga, tukabasha kugera kuri benshi. Yego. Nicodemo, mbere yuko Pericarpe agenda, hari icyo wifuzaga nk'igitekerezo wifuza kumugezaho, ikibazo wifuza kumubaza, hanyuma ubundi dukomeze? Ni ugushima kuko ibikorwa bakora turabizi, turafatikanya, ni ugushima kandi mvuge ngo bakomereze aho ngaho, ni ugushima. Urakoze rero Pericarpe, ubwo ukomeze nawe ukore ubuvugizi aho uri hose, kandi mukomeze mufashe abo babakeneye. Urakoze. Murakoze cyane. Reka ngaruke kuri Regine. Nk'umubyeyi wanyuze mu bibazo byo kurera umwana ufite ubumuga bw'uruhu, ese ntabwo byaguteye kuba wabyara undi mwana utekereza ko nawe ushobora kunyura mu bibazo bimwe, cyangwa hari abandi wabyaye, cyangwa byaguciye intege? Yego, narababyaye, nabyaye abandi babiri ariko baza badafite ubumuga, ariko birumvikana ko ngiye kubyara wa kabiri nabwo nabitekerezaga ko nshobora kubyara umwana ufite ubwo bumuga, ariko muganga yansobanuriraga yuko wenda ashobora kuba ikibazo mfite cyarahuriye no ku mubyeyi we, papa we, kuko narongeye ndashaka mbyara abo bana bandi babiri. Ntabwo nababyaranye na papa wa Chris. Ye, mwari mwaratandukanye. Noneho yego, muri aka kanya noneho inama waha abantu badukurikiye, tuvuge inama muri rusange waha abantu badukurikiye kugira ngo iki kibazo kibe cyarangira cy'imyumvire, cyane cyane kuko ari nayo irimo gukurura ibindi byose bikurikiraho, watanga inama ya mbere natanga nabanza kuyiha ababyeyi,
ni ukuvuga ngo Imana itanga umwana ishatse ku mubyeyi abari abana bavuka bafite ubumuga bw'uruhu n'umwana nk'undi ntabwo afite ikibazo cy'ubugingo ku buryo atabasha gukora nk'indi mirimo nk'iy'abandi bana cyangwa ngo agire imyumvire nk'iyitari y'abandi ikibazo bafite ni uruhu gusa urwo ruhu rero nagira ngo mbwire ababyeyi ko babyaye abo bana cyangwa bazababyara ko ari ukubanza kumwitaho akamukorera isuku akamuganiriza akamwereka urukundo ikindi cya kabiri akamwitaho mu buryo bwose bushoboka no mu mirire nayo izamo noneho ikindi akiyeranja agakoresha uburyo bwose bushoboka cyane ko twageze amahirwe akazaho umuryango wawe yipa bakagana yipa ikabagira inama bakagana amahugurwa y'abandi babyeyi ko yipa idukoresha amahugurwa menshi ku babyeyi ku bayobozi ku burezi mu bintu bitandukanye kugira ngo babashe kugira intege zo kubasha kurera aba bana rero bakabagana yipa kugira ngo nabo umubyeyi utazi ko yipa ibaho ubu ngubu wenda uri gukurikira ikiganiro akabagana ubuyobozi bwa yipa bukamuganiriza cyangwa bukamufasha muri ayo mahugurwa ikindi nabwira ababyeyi ni uko yamufasha mu buryo bwo kwiga cyane cyane kuko mu gihe cyo kwiga niho bigorana iyo umwana atangiye kujya kwiga uba utazi neza yuko atabona ntago aba abona imbere ukamukurikirana cyane ku ishuri ugakurikirana n'abarimu ukabaganiriza ukavuga ko umwana wafite ikibazo ukajya no ku ishuri ukajya kureba koko ko bya bintu ari kure wasabye ikigo ko ari byo ukababwira yuko umwana iyo yicaye imbere nibwo abona neza yambaye rinete aribwo abona iyo yize yambaye ingofero nibwo abona neza imbere kubera urumuri iyo yambaye ishati ifite amaboko kubera ko ibigo byinshi turabizi neza yuko byiga byambaye amashati aciye amaboko ukajya gusaba ikigo iyo shati bakamukorera ifite amaboko kugira ngo ataza kwangirika kubera izuba ikindi akamukurikirana mu myigire ye niba yamuhesha coaching kubera yuko wenda abandi bamusize bitewe n'amasaha n'iminota no kutareba neza kugira ngo wa mwana abashe gukurikira mu ishuri turabizi neza yuko kigiye kubaho ubuzima ari ishuri ikindi akamukurikirana ku byerekeranye n'ubuvuzi agahora akurikirana niba abonye afite akabazo cyangwa agize akandi kabazo ku ruhu kugira ngo abashe kureba ko wenda hataba hajemo kanseri ikindi nasaba ababyeyi cyane cyane ni urukundo aho ahuriye na mugenzi we ufite uwo mwana ntamutererane kandi akumvisha umuryango we ko ari umwana nk'abandi tuje ku babyeyi rero indi nama nayiha umuryango mugari nyarwanda ubwo ndavuga abaturage aho dutuye umwana ufite ubumuga bw'uruhu ntatamiye n'undi mwana wawe uba warabyawe ku ruhande ahubwo icyo baba batandukaniyeho ni uruhu ni nk'uko umubyeyi umwe abyara umwana w'inzobe cyane undi akabyara w'igikara cyane undi akabyara wenda w'imibiri yombi ni umwana nk'undi aho atandukaniye n'uwo mwana w'undi ntabona neza murebe mu nzira niba hari aho umubonye ko atameze neza umufashe niba kwa muganga ubona yuko izuba riri bumwice ndayatonze umurongo muremure mwakira umuhinzira we atambuke kugira ngo rya zuba ritamwica niba ubonye umuntu ufite ubumuga bw'uruhu ari muri gare izuba riri kumwica kugira ngo atonde wa murongo muhe umwanya wumve yuko ikibazo bafite ari ikibazo cy'izuba n'uruhu badafite ikibazo cy'imyumvire badafite ikibazo cyo kuba barashaka badafite ikibazo cyo kuba babyara kuko turabafite bashatse abo ba Jean Paul bose na Nicodemo barashatse kandi bashaka abagore beza barize kandi biga amashuri akomeye kandi n'ubu baratuye bameze neza ni ukuvuga ngo rero ni umuntu nk'abandi ntabwo ari igisimba nta nubwo ari igikoko nta nubwo yavutse mu bapfumu cyangwa ngo avemo umuti nta wundi muti wamubonamo nk'uko twajyaga tubyumva tugira ngo dufatanye n'abaturage n'abandi babyeyi n'uburezi twese dufatanyije hamwe kugira ngo tubashe gusobanura ikibazo cy'umuntu ufite ubumuga bw'uruhu agira ndumva igihugu cyacu nacyo cyatera imbere cyane ko dushyigikiwe n'igihugu baratanga amavuta kwa muganga batanga rinete itanga amahugurwa ku babyeyi no ku burezi n'abandi bantu bose kugira ngo tubashe kugira aho abantu bafite ubumuga bw'uruhu bagera aho bagera yego ndagushimiye rwose ndagushimiye cyane kuri izo nama nziza Mugeni Regine utanze muri rusange kugira ngo abafite ubumuga bw'uruhu nabo babashe kubaho ubuzima nk'ubw'abandi ubwo turaba tukushyize hafi kuri telefoni ube utegereje gatoya niharamuka hagize umuntu wifuza kugira ikibazo yakubaza mu bijyanye cyane cyane nk'ababyeyi badukurikiye muri uyu mwanya ubwo tube twakubona hafi ariko dukeneye n'umurongo wo kugira ngo tuhe ijambo n'abandi bakurikiye Radio Ijwi rya Amerika ndongeye ngushimire cyane Regine murakoze namwe ndabashimiye reka noneho mbaze Nicodemus hari
mwakomeje kubivuga bavuga umuryango OIPA OIPA n'uyu muryango mwabwira iki muri aka kanya abifuza cyangwa se ababakeneye kubageraho kugira ngo mbere y'uko dukomeze ikiganiro uyu muryango umuntu yabageraho gute hari telefoni hari aho mubarizwa kugira ngo ibibazo byabo babibagezaho mubafashe kubikemura murakoze cyane nk'uko nari nabivuze uyu munsi dukorera mu turere turindwi uburyo bworoshye bwo kutugeraho yenda bose kuko batazi Kigali ni ukwegera umukozi ushinzwe abafite ubumuga ku karere begereye hari akarere ka Rutsiro hari akarere ka Kayonza hari akarere ka Nyamasheke hari akarere ka Kicukiro hari akarere ka Gasabo hari akarere ka Nyarugenge hari akarere ka Musanze kugeza uyu munsi utwo nitwo turere dukoreramo umuntu ufite ubumuga bw'uruhu utuye aho hafi yakwegera ku karere akegera umukozi w'akarere ushinzwe abafite ubumuga muri rusange DMO hanyuma yamuhuza n'abahagarariye OIPA muri utwo turere ariko ntabwo bivuze ko n'abandi mu tundi turere tutabafasha turabafasha ariko nta bikorwa navuga by'umwihariko tuba tuhafite cyangwa se dufiteyo abantu bahagarariye OIPA muri utwo turere bitewe n'ubushobozi bukiri buke umuryango biragoye kugira ngo ukavaringe uturere twose udafite ubushobozi yenda ni naho nahera nsaba abafatanyabikorwa batandukanye kureba uburyo batera inkunga ibikorwa bya OIPA kugira ngo tubashe kugera hirya no hino hashoboka haracyari ibibazo kuko usanga kenshi bitewe niba ry'uhu usanga hari n'ubwo n'abafite n'ubundi bumuga bakunze kugira discrimination abafite ubumuga bw'uruhu kuko badahuje ibara ry'uruhu ugasanga ako kantu nako kajemo ugasanga bafite ubumuga bw'uruhu bakomeje kwigunga ntibashoboye no kwihuza n'abandi ariko hakiyongeraho na ya miterere y'ubumuga urumva bafite ubumuga bw'uruhu hazamo n'ikintu cy'uko bakwiye guhora ahantu hatagera izuba cyane ahantu hatagera izuba cyane akenshi hakunze kuba mu nzu rimwe na rimwe no kuvuga ibibazo byabo bakabibwira abandi biragorana cyane kuko baba barahuye n'ihohoterwa bisa naho ari ndengakamere ihohoterwa rigenda rigakora no ku marangamutima y'umuntu ugasanga hari abagize icyo umuntu yakwita trauma ihungabana rero mboneraho no gusaba abafatanyabikorwa batandukanye ko bakwegera umuryango OIPA tukareba uburyo twakorana tukagira ngo turere twinshi dushoboka yego Regine yabikomojeho turi kuvuga ibibazo by'abantu bafite ubumuga bw'uruhu ibyinshi tukiri kuri sosiyete tubiterwa n'abantu tubana tubiterwa n'abantu tubana kuko nibo usanga badukorera rya hohoterwa yamazi abe navuze kutareka ngo usanzure mu muryango kutakureka ngo ujye aho abandi bari kukubona nk'aho utari umuntu kubona nk'ikintu iryo hohoterwa rikunze kuba muri sosiyete hakenewe ubuvugizi rero hakenewe ubuvugizi kugira ngo abaturarwanda bose batangire bamenye ko umuntu ufite ubumuga bw'uruhu ari umuntu nk'abandi ibi ngibi kubigeraho ni uko hazamo n'intambwe ya leta muri iyo leta uyu munsi turashima cyane turashima kuko leta twasabye umukuru w'igihugu amavuta arinda kanseri y'uruhu yarayaduhaye turashimira cyane umubyeyi wacu turanasaba rero kuhungira hagaterwa n'indi ntambwe leta igatera intambwe igatangira igashira abantu bafite ubumuga bw'uruhu nibura no mu mirimo itandukanye abantu bakabona ko umuntu ufite ubumuga bw'uruhu ashoboye nk'abandi umuntu ufite ubumuga ntashobore bw'uruhu ntibyige ariko ngo abure akazi leta itera intambwe itangira izamura abantu bafite ubumuga bw'uruhu mu mirimo itandukanye mu myanya itandukanye nibura sosiyete nibona ko umuntu ufite ubumuga bw'uruhu nawe ashoboye gukora akazi nk'akundi runaka yakoraga kandi mu nzego za leta mu mirimo itandukanye hirya no hino ni ubuvugizi bukomeye leta izabikoze ariko kandi ihinduye n'imyumvire y'abantu benshi icyarimwe ariko leta ye gutekereza ko abantu bafite ubumuga bw'uruhu badashoboye
ahubwo nitera intambwe itangire abashoboye kwiga abashoboye kugira icyo bageraho bagatera iyo ntambwe bagasaragoringa bagahatana leta itera intambwe yo kwerekana ko abo bantu bashoboye umuturage turamusaba kumva ko umuntu ufite ubumuga bw'uruhu ashoboye ariko na leta nitangire kwerekana ko umuntu ufite ubumuga bw'uruhu ashoboye kubyerekana nta kundi ni ugutangira kumufasha hari ukumutinyura ariko no kumuha uburyo amahirwe imiryango igatangira igafungukira abantu bafite ubumuga bw'uruhu Rakoze nawe Nikodemo twibutse abatwumva ko iyi ari Radio y'Ijwi ry'Amerika ivugira Washington DC mu kirundi no mu kinyarwanda ikiganiro muri isanga uyu munsi turaganira ku bijyanye n'ihohoterwa cyangwa se ibibazo ingorane abafite ubumuga bw'uruhu bahura nabyo reka tusubire ku murongo wa telefone twakire Marcel Twagirayezu nyuma turafata Pascal Niyubahwe Marcel wiriwe neza Niriwe namwe murakomeye. Turakomeye urahagana hehe? Ndi mu Rwanda ndi Kigali. No. Ndashaka kubanza kuramutsa abatumirwa ariko mfite ibibazo bigera kuri bibiri n'inyunganizi. Yee binyarutse rwose. Ni ukuvuga ngo ndashaka kumubaza hari ukuntu usanga indwara runaka cyangwa se ubumuga runaka hari igice cy'umwihariko gishobora kuvukamo benshi bitewe n'imiterere yawe giherereye mu Rwanda rero tugira uturere dushyuha cyane n'udukonja cyane sinzi niba kuvukana ubumuga bw'uruhu bishobora kuba byaturuka ku karere hari akarere gashobora kuba niba ndabyita amahirwe menshi cyangwa se ibyago byinshi hari imiterere y'ikirere nyine ishobora gutuma abantu batuye bashobora kugira ibyago byo kuba bavukana ubumuga bw'uruhu ari benshi cya kabiri muri ejo nahoze ndasoma ikinyamakuru muri OIPA harimo abanyamuryango bagera muri 200 kandi ubu nibarigaragaza ko mu Rwanda hari abana n'ubumuga barenga 500 bari kujya gusingira 1000 n'ibindi bari nibuka neza sinzi niba baba badaca wenda amafaranga y'umurengera kugira ngo umuntu yinjire mu iryo huriro ryabo ku buryo abantu bakiri muri za 200 kandi bigaragara ko umubare ugaragara ubumuga mu Rwanda urenze uwo nguwo ntabwo nzi iyo ubasanze niba bamuca usanga bimurengera ku buryo kuko iyo urenze ubona bakiri bakeya neza ubundi basoza inama nabwo nabonye amakuru kuri televiziyo hanyuma ikindi iyo twumvise abantu bafite ubumuga ushobora guhita wumva gatagara abantu bafite ubumuga bw'ingingo ukumva ngo boherejwe gatagara none bigaragara ko ibibazo byafite ubumuga bw'uruhu byo kutabona no kutumva neza ibyo bakenera by'umwihariko kuba bambaye imyenda miremire ingofero rinete kandi wenda sosiyete nyarwanda hari dutarakira kuko hari n'agace katarabonekamo umuntu wenda ufite ubumuga bw'uruhu aba nawe bazanese muri OIPA aho kugira ngo batangire gushakisha bataratari uburyo n'ibumoso bahuza ubushobozi nabwo butaraboneka nk'uko nabari kuvuga butaraba bwinshi bishimishije ku rugero bifuza batangiye gutekereza umushinga wo kuba bakubaka ikigo bazajya bigamo za nteganya nyigisho bifuza muri REB muri Medike zikaba zizwi ko ziroherezwa ahantu hamwe nibura buri mubyeyi wagize umwana ufite ubumuga bikaba bizwi ko hariya hari ishuri ryigisha abafite ubumuga gusa noneho ntekereza ko byafasha kurushaho kuko niba abo bana bakoze ibizamini ubushize bagahabwa inyandiko zabo z'umwimerere zituma babasha gusoma neza baratsinze abatageze amahirwe yo kuzibona bagatsindwa ni ikimenyetso cy'uko integanyo y'igisho ziteguwe ariko bavuga ngo zigiye koherezwa mu kigo runaka niba badatsinze izuba ribangiza zifite igice cy'amajyaruguru gikonja agashaka ubutaka bakubaka bakashyira amashuri bikaba bizwi neza ko ari ikigo kiri aho ngaho kigishwe kigamo abo bantu bafite ibyo bibazo ntekereza ko ariho byakoroha cyane ni igitekerezo mfite ari kubwo ngo nawe aragira kubwira uko abyumva byakoroha kurushaho kuko iyo wumvishe ngo umuntu afite ubumuga bw'ingingo uhita twumva gatagara nabo rero hari ukuntu bibumbiye hamwe hakaba hari ikigo cyabo ku buryo bw'umwihariko kugira ngo byarushaho kuba byiza ikindi yatubwiye ko yiza akagera ku akabadoktora karangiza doktora ubwo nashishikarire no gusaba leta akazi tubabone mu nteko zishinga amategeko tubabone mu myanya yo hejuru muri guverinoma ahubwo bakamusabiye wowe umuvugizi muri babandi basigaye murakoze urakoze cyane Marcel
sinzi niba nanjye nicyo nibajije uvuze uti ishuri ry'abafite ubumuga bw'uruhu niba bitaba ari kubaheza muri sosiyete kurushaho baramutse bagiye bonyine ariko ubwo Nikodemo aragira icyo yabitubwiraho bo bitekerezaho Nikodemo ubwo utubwira mu kanya reka mbe nakiriye Pascal Niyubahwe amaze nawe akanya ategereje Pascal wiriwe Hello? Oui. Urahagana? Ni igitekerezo. Yego. Uri igitega mu Burundi. Ye nyarutsa igitekerezo cyawe nawe amasaha arimo aragenda. Nuko Leta yafata ingingo yuko irashyira abantu bafite ubumuga bw'ubunyamwuga mu kazi ka Leta kuko n'abantu ba mbere mbere nabonye bafite bafite ubumuga bwo kuruka abantu bafite ubumuga bwo mu bwenge ndetse yaje nagize n'amahirwe yo kwigana n'umuntu afite ubunyamwema yari umwana cy'ubwenge yatwigisha ubona yuko akomeye mu bwonko afite ubwenge bukomeye kandi niko rero kandi ikindi kintu Leta yohimiriza abantu tukareka kwinyubaka n'abanyamwema kubera fesi yariho nka ahantu usanga bahisha ngo bagatwara bakoresha ibisamanga ndetse abona yuko ari abantu nk'abantu Leta nayo itagira inshingano yo kubashyira mu buzi bwa Leta bagakora nk'abandi bakareka kwinyuka kuko ni abantu nk'abandi n'ibintu bisanzwe bifitira abaribo bose nayo kugira ibigo bisanzwe batabona yuko umenga tuje turabakumira ni abantu nk'abandi ni abantu nka twebwe ni abantu bafite ubwenge ndagushimiye cyane Pascal ni igitekerezo cyiza reka ubwo noneho duhe umwanya Nikodemo muri make nk'uko nabivuze umwanya urimo uragenda ushira hari benshi bakomeje bategereje ko tubahamagara kugira ngo nabo batange ibitekerezo Nikodemo ubwo muri make urareba ukuntu wasubiza igitekerezo cyangwa n'ibibazo bya Marcel hanyuma Pascal nawe ni igitekerezo atanze mwakunze kubigarukaho byo gushyira abantu mu tuzi twa Leta cyangwa se kubaka gukora ubukangurambaga nuko ndeka nkuri icyo ngo ufate ijambo yego murakoze cyane kandi ndashimira abavandimwe bakurikiye iki kiganiro bagatanga n'ibitekerezo Pascal hari ikintu yakomoje ati se kuvukana ubumuga bw'uruhu byaba bishingira ku karere umuntu atuyemo akonja hashuha ntabwo ariko bimeze Uwo ni Marcel wabivuze. Yego ni Marcel, yego, sorry. Ubundi kugira ngo ababyeyi babyare umwana ufite ubumuga bw'uruhu bisaba ko yaba umupapa yaba n'umumama bose babifitemo gene zitera ubumuga bw'uruhu. Izi gene zitera ubumuga bw'uruhu iteka ryose ziba ziri recessive ku bantu bize biyoroji ntabwo ziri domina kuvuga ngo iyo umugore rero arekuye iyo jene itera ubumuga bw'uruhu n'umugabo akarekura jene itera ubumuga bw'uruhu nibwo umwana avuka afite ubumuga bw'uruhu bugaragara ariko umugore iyo arekuye jene itera ubumuga bw'uruhu umugabo akarekura jene idatera ubumuga bw'uruhu umwana avuka adafite ubumuga bw'uruhu bugaragara kabone nubwo imbere muri we aba yifitemo ya maraso za jene zitera ubumuga bw'uruhu ariko ntizigaragare kuko kaka jene kamwe kari domina kaba karushije imbaraga akandi ibi rero ntabwo dushingira ku kirere ariko mboneho no gusaba hari indwara yateye yitwa vitirigo ni indwara ifata umuntu usanzwe ufite uruhu rwirabura hanyuma akajyaza n'amabara menshi ku mubiri yera hari n'ubwira uruhu ugasanga mu maso ku mubiri ku nda mu mugongo ku maboko ku ntoki amabara yabaye menshi mu karere ka Kayonza harimo abantu benshi twabonye bafite iki kibazo ntabwo turabona uburyo bwo gukora ubushakashatsi ariko nk'akarere ka Kayonza iyi ndwara ya vitiligo twabonye ihiganje cyane ariko ku bumuga bw'uruhu ni ibintu biva mu majene ntabwo bishingira ako karere uyu munsi mu Rwanda abo twashoboye kubarura bose bafite ubumuga bw'uruhu bwongeza ku kindi kibazo ni 238 238 nibo bafite ubumuga bw'uruhu mu Rwanda nibo dufite muri database yacu
aba 238 yakomojeho na abaherereye muri twa turere dukoreramo. Hari icyo bavuga ati se kuza muri wo yipa bisaba iki? Ntibisaba amafaranga y'umurengera. Ndagira mvuge rwose umuntu ufite kuvuka ufite ubumuga bw'uruhu, kugira ubumuga bw'uruhu bihita bikugira umunyamuryango wawe yipa iyo twakoreye muri ako karere. Nta mafaranga duca abanyamuryango, yemwe n'ayo mafaranga tuvuga ngo ni imisanzu ntabwo turagira ku rwego rwo kuyaca, kuko tuzi ko abafite ubumuga bw'uruhu benshi baba bafite ubukene. Nanjye ubwanjye mfite ubumuga bw'uruhu, ndi n'umufondateri w'uyu muryango, ni njye washinze uyu muryango afite ubumuga bw'uruhu mu Rwanda nkimara kugera muri kaminuza. Ntabwo niyemeje gukorera ubuvugizi abantu bafite ubumuga bw'uruhu, ntabwo najyaho no kuvuga ngo tugiye kubaka amafaranga. Nta mafaranga twaka, nta mafaranga y'umurengera. Iyo twageze mu karere already abafite ubumuga bw'uruhu bo muri ako karere baba bari abanyamuryango nta kindi kiguzi. Hari icyo yakomojeho cy'ishuri. Uyu munsi icyo dushishikariza abafite ubumuga bw'uruhu ni uko bigana n'abandi, kuko ntabwo bafite ikibazo cy'umwihariko cyatuma batigana n'abandi banyeshuri. Twiga mu mashuri asanzwe, nanjye yaba primeri kugeza uyu munsi niganye n'abandi mu mashuri asanzwe. Ahubwo icyo dusaba leta yakuraho ni ziriya mbogamizi zituma noneho umwana adashobora kwiga, kuko iyo mbogamizi zakuweho umwana ashobora gutsinda nk'abandi. Hanyuma ubwo na Pascal nabo namusubije, ariko hari icyo bahurijeho nabo basaba leta, nanjye ndagishimangira. Ubuvugizi guhora tuvuga ngo dukeneye uburenganzira, dukeneye gutezwa imbere, dukeneye ko sosiyete itwumva. Inshingano ya mbere leta yakagombye gutera intambwe ikumvisha Abanyarwanda ko umuntu ufite ubumuga bw'uruhu ashoboye, bakerekana. Uyu munsi leta yafashe ingingo yuko yo gufasha yo kwerekana ko umwana w'umukobwa ashoboye. Hari uburyo afashwa mu bijyanye n'imyigire, hari uburyo afashwa no mu buyobozi. Ubuyobozi bwose 30% bagomba kuba ari igitsina gore. Ibi byabereyeho kugira ngo Abanyarwanda bose basobanukirwe ko umugore ashoboye ku isoko ry'umurimo, ashoboye guhangana, ashoboye akazi nk'ak'umugabo yashobora. Rero kugira ngo Abanyarwanda basobanukirwe ko umuntu ufite ubumuga bw'uruhu ashoboye nk'abandi Banyarwanda bari bo bose, leta yakagombye gufata intambwe. Ndanabisaba nkomeje, nifata intambwe ifata abantu bafite ubumuga bw'uruhu itangire bashire mu mirimo, kandi mirimo navuga mu nzego zose zishoboka, haba at national level ku rwego rw'igihugu, at provincial level ku rwego rw'intara, ku rwego rw'akarere, ku rwego rw'umurenge. Abantu bafite ubumuga bw'uruhu bakeneye kujya muri izo nzego. Ibi ngibi bizakuraho n'uko hari na gahunda cyangwa serivisi dusaba muri leta tukazimwa, kubera ko abakozi bake muri leta nabo ntibarasobanukirwa ubumuga bw'uruhu, baracyasuzugura abantu bafite ubumuga bw'uruhu. Ariko igihuzi ko mufite ministre ufite ubumuga bw'uruhu, mufite umudepite ufite ubumuga bw'uruhu, mufite meya ufite ubumuga bw'uruhu, ntabwo uwo muntu ntabwo bazongera gusuzugura icyo cyiciro, kuko bazaba bazi ngo aba bantu barashoboye, bafite n'abantu babahagarariye ejo n'ejo bundi n'abandi bazazamuka. Turasaba leta ko yafata ingingo yo gutangira gushyira abantu bafite ubumuga bw'uruhu mu myanya, bakabafungurira amarembo, kuko bakora byinshi. Bagikoze nacyo cyakora ubuvugizi kuruta uko ibindi byose tuvuga byashoboka, nk'uko aba bavandimwe bagiye babigarukaho. Ndatekereza ko naba mbisubije mu nshamake. Urabisubije rwose muri rusange, byose ndumva byuzuye. Ahubwo reka ngaruke kuri Jean Paul dusoza rwose amasegonda makeya, kugira ngo nawe atange inama akurikije ibyo yanyuzemo muri make cyane rwose. Nguha amasegonda nk'icumi utange inama muri rusange dusoza iki kiganiro, Jean Paul. Murakoze. Inama natanga, ubundi umuntu ufite ubumuga iyo ahuye n'imbogamizi bigakurikira ku bukene, ubumuga buhita bwikuba. Numva inama natanga ni uko abafite ubumuga bahabwa amahirwe yo kubona imirimo bakora, ndetse bagakurirwaho na za nzitizi. Uko ibyo byose nibikurwaho, ubundi ubumuga ukuyeho inzitizi, hakuyeho inzitizi, ubumuga ntabwo buzaba bukigaragara, kuko ubumuga bugaragara iyo hari inzitizi.
numva bigeye azaba bakuriho inzitizi bakuriho bya bindi byose twabonye bibabangamira ubumuga bwabo nta kibazo buzawugiteye. Urakoze cyane Jean Paul, ndashimira cyane n'abandi bose bagize uruhare muri kiganiro, abatanze inama n'ibitekerezo. Mwese ndabibashimira, by'umwihariko nshimira Bwana Nicodem Hakizimana wadufashije gusobanukirwa muri kiganiro ku bijyanye n'ubumuga bw'uruhu. Abatanze numero tutahamagaye mutwihanganire, tuzongera tuganire na kagaruka. Ku buhanga bw'ibyuma canke na Dieudonné Cyubahiro, bakoze cyane kuri mikoro mwari kumwe nanjye Eugenia Mukankusi. Mugire umunsi mwiza.